Inshuti bavandimwe bizera mwese muteze amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro muri uyu mugoroba aho muteraniye mu miryango yanyu ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Uwiteka bahire. Imana yongeye kutugenera uyu mwanya ngo dusangire ijambo ryayo ryera. Uyu mugoroba muri kumwe na Pastor Karasira Gerard. Reka dusabe umwuka wera ngo atuyobore muri ryo ngo guhishurirwa no gusobanukirwa kuva mu ijuru bidutere guhimbaza Imana maze natwe biduhesha umugisha. Mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu, amen. Tugiye kwigira hamwe ikigisho kivuga ngo urufatiro rukomeye ruracyahagaze. Aya magambo yavuzwe n'intumwa Pawulo mu rwandiko rwe rwa kabiri yandikiye Timoteyo mu gice cya kabiri ku murongo wa 19. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, urwandiko rwaherutse izindi zandiko zose yandikiye muri gereza i Roma aho yarafungiwe. Muri rwo rero Pawulo afite ibintu by'ingenzi abwira Timoteyo. Reka mbamenyeshe ko uru rwandiko rwiswe irage rya Pawulo riheruka, Last Will and Testament. Pawulo ashishikariza Timoteyo kwihanganira kubabarizwa ubutumwa bwiza no kurwana intambara nziza arwanya inyigisho ziyobye. Amurarikira gushikama mu ntambara arwana yo kwizera, kuko hariho bamwe bayobye bakava mu kuri bagakurikira inyigisho ziyobye. Muri abo yavuzemo Humenayo na Fileto, kandi abo ngabo bagiye bubika kwizera kwa bamwe. Nicyo cyatumye Pawulo akomeresha Timoteyo aya magambo agira ati: nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Nkuko nababwiye, aya magambo tuyasanga mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo mu gice cya kabiri ku murongo wa 19. Muri uyu murongo w'ibyanditswe byera turarebera hamwe ingingo z'ingenzi eshatu n'ubutumwa buzikubiyemo: ubutumwa kuri wowe, ubutumwa kuri itorero ryo mu rugo no ku itorero ryose muri rusange. Izo ngingo ni izi zikurikira: urufatiro rukomeye. Ingingo ya kabiri, Uwiteka azabe. Ingingo ya gatatu, kuva mu bidatunganye. Izo ngingo ni izi ndazisubiramo: urufatiro rukomeye, Uwiteka azabe, kuva mu bidatunganye. Ingingo ya mbere ivuga urufatiro rukomeye. Hari igitekerezo kivuga ko ahahoze hubatswe urusengero rwa Isirayeli rugasenywa burundu n'ingabo z'Abaroma mu mwaka wa 71 nyuma ya Kristo, ubu hubatswe umusigiti w'Abisilamu wa Al-Aqsa wuzuye muri 705 nyuma ya Kristo Yesu. Ahangaha ni ahantu hatagatifu ku Bisilamu ha gatatu nyuma y'Imaka ni Madina. Hafi y'uwo musigiti hari ahitwa ibuye ry'urufatiro, foundation stone. Abisilamu bizera ko kuri iryo buye ariho Aburahamu yatambiye Ismail mwene Hagari, kandi ko ariho intumwa yabo Muhammad yazamukiye ajya mu ijuru. Ku rundi ruhande, igihe Abisirayeli bashingaga leta yabo mu 1948 babonye ko bitakibashobokeye kwigarurira uduce twose tw'umujyi wa Yerusalemu, bashatse ikibuye kinini cyane bakirambika hafi y'uwo musigiti wa Al-Aqsa, maze iryo buye baririndisha imodoka z'imitamenwa za autoblende. Iryo buye baryita ibuye rikomeza imfuruka. Mu myizerere yabo bategereje ko igihe kizagera maze ubuhanuzi bwanditswe mu gitabo cya Ezekeri mu gice cya 40 kugeza cya 47 buzasohozwa, hakubakwa urusengero rushya, maze iryo buye barinze n'ibimodoka by'imitamenwa rikazaba irikomeza imfuruka zarwo. Bavandimwe, duhuriye kuri uyu murongo wa radio ijwi ry'ibyiringiro. Ari ibuye ry'urufatiro ryarindi ry'Abisilamu hafi y'umusigiti wa Al-Aqsa, ari nibuye rikomeza imfuruka ry'Abisirayeli bategereje kuzubakaho urusengero rw'agatangaza rwahanuwe n'umuhanuzi Ezekeri. Nta na rimwe muri ayo Pawulo yerekezagaho ubwo yavugaga iby'urufatiro rukomeye rw'Imana rugihagaze. Ijambo urufatiro riboneka muri Bibiliya inshuro 54. Pawulo wenyine arikoresha inshuro 12. Nubwo mu rwandiko rwa kabiri yandikiye Timoteyo Pawulo yarikoresheje inshuro imwe gusa mu buryo buziguye, avuga urufatiro nyakuri urwo ari rwo
mu ngingo eshanu. Ubwa mbere avuga ko urufatiro nyakuri ari Yesu umukiza w'abari mu isi. Mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere ku murongo wa 10. Ubwa kabiri avuga ko Yesu Kristo wo mu rubyaro rwa Dawidi ari we wasezeranywe. Urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Timoteyo igice cya kabiri ku murongo wa 8. Ubwa gatatu avuga ko Yesu Kristo ari we nyiri ibintu byose. Urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Pawulo rwandikiye Timoteyo igice cya kabiri ku murongo wa 21. Ubwa kane avuga ko Yesu Kristo ari we mucamanza utabera. Urwandiko rwa kabiri rwandikiwe Timoteyo igice cya kane ku murongo wa 8. Ubwa gatanu avuga ko Yesu Kristo ari umwami. Mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya kane ku murongo wa 22. Urwo rufatiro yarusobanuye neza igihe Pawulo yandikiraga Abakorinto mu rwandiko rwe rwa mbere mu gice cya gatatu umurongo wa 10 n'uwa 11 agira ati: nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho. Ariko umuntu wese yirinda uko yubakaho, kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho arirwo Yesu Kristo. Icyerekezo cy'iki cyigisho ni ukutwereka ko Kristo Yesu ari we rufatiro nyakuri rw'Imana. Ni urufatiro rukomeye rutanyeganyezwa. Ni urufatiro buri muntu wese akwiriye kubakaho. Mu yandi magambo, ni urufatiro umuntu akwiriye kwiringira, akwiriye kwizera. Ariko kandi Pawulo atugira inama ko umuntu wese akwiriye kwirinda uko yubakaho. Mu yandi magambo, kwizera, twizera umwami Yesu nk'urufatiro rukomeye rw'Imana. Mu yandi magambo, kwizera, twizera Yesu Kristo nk'uduhuza n'ijuru, bikwiriye kuba ari ukwizera nyakuri. Umwami Yesu yeretse Petero uko umuntu abasha kubaka ku rufatiro nyakuri ubwo yabazaga abigishwa be ati: ariko abantu bagira ngo umwana w'umuntu ndinde? Baramusubiza bati: bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza, abandi ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa ngo uri umwe mu bahanuzi. Arababaza ati: ariko mwebwe mugira ngo ndinde? Simoni Petero aramusubiza ati: uri Kristo, umwana w'Imana ihoraho. Yesu aramubwira ati: urahirwa Simoni wa Yona, nanjye ndakubwira nti uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu tazarishobora. Aya magambo tuyasanga mu butumwa bwa Yesu bwanditswe na Matayo igice cya 16 umurongo wa 13 kugeza wa 18. Umwami Yesu yarabwiye Petero ko itorero rye rizaba rishingiye ku kwizera, nk'uko kwatumye Petero ahamya ashize amanga ko Kristo Yesu ari umwana w'Imana wigize umuntu kugira ngo acungure abanyabyaha. Ntabwo Yesu yavuze ko itorero rye rizubakwa kuri Petero. Abaramubwiye ati: kandi kuri wowe nzubaka itorero. Nta nubwo Yesu yigeze abwira Petero ko azubaka itorero rye ku rutare Petero ari kureba hafi ye. Ahubwo Yesu yavuze ko hanura ibizaba ibyo abantu bazamwizera, akoresha ijambo ngo kuri urwo yerekana k'ikintu kiri kure ya Petero. Ariko icyo yavugaga ni uko kwizera Petero yari afite, ni ukwizera abazizera nka Petero bazaba basangiye ko aribo bazaba bagize itorero Yesu yaje kwimika mu isi. Bityo rero umuntu wese uzamwizera akamwemera nk'umukiza we, akamwizera adakebakeba, adashidikanya cyangwa ngo ahindagurike ageze n'ubwo anamura, uwo azaba umwe mu bagize itorero rya Kristo. Urufatiro rutandukanye n'urw'Abisilamu, urufatiro rutandukanye n'urw'Abisirayeli igihe bashingaga leta yabo mu 1948, ni ukwizera Kristo Yesu nk'umukiza wawe, umukiza wanjye bwite, kandi ngashikama muri uko kwizera ntakebakeba, tahindagurika uko ibihe bihaye ibindi. Nshuti muvandimwe turi kumwe uyu mugoroba, kwizera kwa benshi kugengwa n'ibihe. Uko bwakeye niko kugenga kwizera kwa bamwe. Reka ntange ingero ngufi. Bamwe bati COVID-19 yarangije umurimo, nta murimo w'ivugabutumwa ugikorwa. Ariko ndagira ngo nkubwire, nje nawe tuzirikane aya magambo. Bibiliya itubwira neza ko yatangiye umurimo ari izawusohoza, ni izawurangiza. Yatangiye umurimo ni Imana yo mu ijuru, kuko niyo ubwayo yagennye inama y'agakiza. Umurimo Imana ivuga ni uwo gukiza umunyabyaha, kandi uwo murimo watangiye ubwo inama y'agakiza yateranaga ndetse umuntu atararemwa. Kugeza uyu munsi iyo tuvuga umurimo
tuba tuvuga umurimo wo kugarura umunyabyaha ku mukiza we. Ntabwo umurimo w'Imana yacu uzarangizwa na covid rwose, nta hantu tubisoma mu byanditswe byera. Uzarangizwa na Kristo Yesu ubwe, ubwo azavuga ati birarangiye, uwera agumye yezwe, uwanduye nawe agumye yandure. Ubwo nibwo umurimo wo guhuza umunyabyaha n'ijuru uzaba urangiye nta shiti. Nge namwe dukwiriye kwitegura, kuko icyo gihe ntabwo kigengwa n'ibyago biba ku isi, icyo gihe kigengwa n'umuhuza wacu. Abandi nabo kandi bati kwinjira mu rusengero ku isabato ukarumaramo amasaha 2 gusa ni nko gusomerwa misa, ni ukwakira ikimenyetso cy'inyamaswa, bityo bagahitamo kutirirwa bajya guteranira mu rusengero. Ndetse hariho n'abiyitirira Ellen White ko yeretswe ko abizera bagomba kumara amasaha 4 mu rusengero mu materaniro ku isabato, bagahera saa 2 za mu gitondo bagataha saa 6. Ariko ndagira ngo mbamenyeshe ko nubwo bavuga ko Ellen White yabyanditse muri manuscript, ni ukuvuga inyandiko ze zitarashyirwa mu icapiro ngo zisohorwe, zanditswe mu cya 863, bakavuga yuko ariho basomye ko Ellen White yeretswe amasaha tugomba kumara mu rusengero ku isabato. Ndagira ngo mbamenyeshe ko atari ukuri. Icyo kuri ni uko Ellen White yeretswe iby'isabato no kwera kwayo guhera mu itangira no mu isoza ryayo. Ntabwo yigeze yerekwa amasaha agomba gukurikizwa guhera saa 2 kugeza saa 6 muri gahunda yo kuramya ku isabato. N'igitabo babyitirira manuscript yanditswe mu cya 866 ni nimero 17 zose ziri muri volume ya mbere. Nta hantu na hato Ellen White yavuze iby'amasaha tumara mu rusengero. Gahunda y'amasaha ishyirwaho n'ubuyobozi bw'itorero, kuko no mu mirimo isanzwe ya buri muntu yiha gahunda agenderaho. Bityo rero gahunda ishobora guhinduka, kandi irahinduka koko. Ntabwo tumara igihe kingana mu materaniro yo ku isabato isanzwe no ku isabato y'amateraniro makuru. Ikidahinduka ni kimwe, ni amahame y'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Imana yacu yahabwa icyubahiro, kuko ni Imana idahindagurika, n'ijambo ryayo ntabwo rihindagurika. Ubwira gatatu, hari abandi nabo ngo kujya gusenga basize abana babo bato imuhira ni nko kubasiga mu Egiputa, n'ibindi ntashobora kurondora muri aka kanya. Ariko se koko iwacu imuhira tuhagereranya na Egiputa dute? Kwimuhira aho hari hakwiriye kuba ijuru rito, aho abana bacu bato banezezwa no gusangira umunezero n'ababyeyi babo n'abakuru babo. None hahinduwe Egiputa nuko tugiye kumara amasaha 2 mu rusengero, nabo basigaranye na se, cyangwa bagasigarana na nyina utagiye gusenga uwo munsi, cyangwa se undi muntu wese usanzwe bafite w'inshingano. Babyeyi, Imana twizera kandi dusenga irashaka ko abagize umuryango bayimenyera mu miryango yabo, maze bakajyanwa mu rusengero no gusabana no guhimbaza Imana, badatandukanywa n'Imana n'aho bari, n'aho bava cyangwa aho bajya. Imuhira dukwiriye kwimenyereza kubana n'Imana, kandi niba bishobotse ko tujya ku rusengero akaba atariho tugiye gushakira Imana, ahubwo tugiye kurushaho gusabana nayo, kuko ariyo yabivuze igira iti timukirengagize guterana kwera. Nibyo koko ndemeranya namwe ko turi mu gihe gishishana, aho mu isi yose yahangayikishijwe n'icyorezo cya COVID-19. Ibintu byinshi ndetse hafi ya byose byavuye mu murongo wabyo, byataye gahunda bisanzwe bigenderaho. Nawe se umuntu gupfusha uwe ntatabarwe n'abavandimwe n'inshuti n'abaturanyi kandi babyifuzaga? Ariko Imana yacu ibabarana natwe, tiduhana no mu byago no mu makuba. Igihe cyo guhindura byose bishya, urupfu ruzakurwaho, kandi abacu bapfuye bizeye bazazukira ubugingo buhoraho. Nubwo tutabona uko dutabarana, ibyo ntibizabuza uwasinziriye yizeye kuzuka muri cya gitondo cy'umuzuko. Urundi rugero, insengero hafi ya zose zarafunze kandi ntizirakingurwa, ndetse n'izakinguwe nazo hasengerwamo mbarwa. Nyamara buri wese aracyafite uburenganzira bwo kuvugana n'Imana ye. Nibyo koko insengero zirafunze, ariko ijuru ryo rihora rikinguriwe buri wese ushaka agakiza ngo abone uko asabana n'umukiza we.
nk'urundi rugero, abakozi barahagaritswe, abandi basezererwa ku mirimo, ubushomeri n'ubukene byugariza imiryango myinshi. Ariko tumenye neza ko Imana ituzi twese, mu buryo bwayo butagereranywa izahaza kwifuza kw'abayitakambira bafite imitima itaryarya. Twe gucika intege, twe gutandukanywa n'Imana nuko ibihe byaduhindukanye. Hari n'izindi ngero zitandukanye z'ubuzima busanzwe zose zahinduye imikorere, ariko ibyo ntabwo ari icyemezo simusiga ko kwizera kwacu gukwiriye guhindagurika. Nubwo bimeze bityo, Imana twizera ni Imana idahinduka mu mico, no kwizera dufite muri yo twakagombye guhindagurika niba koko twarakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wacu. Nubwo turiho mu gihe kitugoye, kandi koko kiragoye, ariko umurimo w'ubuhuza Kristo akorera hera cyane ho mu ijuru nk'umuvugizi n'umutambyi wacu mukuru turarangira. Bityo dukwiriye kumenya ko abataramenya ukuri bakeneye kuburirwa, bakerekwa inzira ibageza ku mukiza wabo. Umurimo w'umwami wacu turarangira. Abataramumenya bakeneye kuburirwa, bakerekwa inzira ibageza ku mukiza wabo. Kandi abamumenye bakamenya ukuri kwe, nabo bakeneye kugushikamamo. Kandi igihe baguteshutse bakeneye ubagarura mu nzira y'ukuri. Abanambye ku mukiza nabo baracyakeneye ubahumuriza, akabakomeza mu gihe bacitse intege kiki turiho tunyuramo. Ni mutyo nje namwe mu gihe gisa n'iki dushikame mu kuri twamenye, dushinga ibirindiro ku rufatiro rwo kwizerwa koko ruzatugeza mu bugingo buhoraho, tuzazanirwa n'umwami wacu uri hafi kugaruka. Ari hafi ndetse ageze ku rugi. Ibimenyetso yasize atanze birabyerekana. Tumwitegure, tumwitegure, tumwitegure. Ellen White yereswe amagambo y'ibyiringiro bikomeye avuga uburyo urufatiro nyakuri ari Kristo twizera, agira ati tugomba kubaka imico, tugomba kubaka kwizera kwacu kuri Kristo Yesu. Niwe rufatiro rukomeye, urufatiro rutabasha kunyeganyezwa. Ishuheri y'ibishuko n'ibigeragezo tibasha kunyeganyeza inzu yubatswe ku rufatiro ruhoraho. Ni mutyo tumwubakeho. Aya magambo aboneka mu gitabo cya Ellen White cyitwa Child Guidance cyangwa uburyo bwo kuyobora abana, ku rupapuro rw'166 paragrafe ya mbere. Nshuti muvandimwe, Kristo niwe rufatiro nyakuri, niwe rufatiro rwacu. Reka tumwubakeho kwizera kudahindagurika. Kandi ni umuvugizi wacu, ntaduhana. Ni umwami wacu, ntaduhana, ari kumwe natwe. Yadusezeraniye ko atazaduhana. Reka rero natwe mu kwizera tumufitemo twe gutandukana nawe. Ingingo ya kabiri muri iki cyigisho turebera hamwe iravuga ngo ikimenyetso cyanditswe ku bantu b'Imana ngo Uwiteka azabe. Uwiteka azabe. Nshuti uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, muri uyu mugoroba gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana niyo ntego iri ku rwego ruhanitse umuntu yashyiriweho. Abagabo n'abagore bemera gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Yabasezeraniye ingabo z'abamarayika bo kubarinda, yabasezeraniye guhumurizwa no gusubizwamo intege n'ubwiza bwe. Urugero Imana yashyiriyeho ubwoko bwayo bwo mu bihe byashize ni narwo rw'iki gihe cya none. Nuko rero umurimo wo gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana uzakomeza kubaho igihe cyose mu isi hari abagabo bagitegereje, bagifite amahirwe yo kwemera agakiza. Aya magambo aboneka mu muzingo wa 7 w'ubusobanuro bwa Bibiliya bw'itorero ry'Abadventiste umunsi wa 7 ku rupapuro rwa 338. Uyu mugabane uduhamiriza ko uburinzi bw'Imana yacu ibuhoza ku bana bayo bayiringira badashidikanya. Ni abantu Imana yemera ko bagize ubwoko bwayo, maze ikabihamisha kubashyiraho ikimenyetso cyayo. Yesaya avuga aya magambo y'ubwishingizi agira ati mu gice cya 49 ku murongo wa 16, dore nguciye mu biganza byanjye nk'uca imanzi, kandi inkike zawe ziri imbere yanjye iteka ryose. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Gucibwa mu biganza by'Imana nk'imanzi ni ikimenyetso cy'uko
turindiwe mu biganza by'Imana, kandi kuba inkike zacu zihora imbere y'Uwiteka iteka ryose, ni ukuvuga ko aho tujya hose Imana ibitugose, itatugose ngo itubuze uburenganzira, ahubwo itugose kugira ngo tutagira icyo duhungabanaho. Abana b'Imana turindiwe mu biganza bitazimiza. Ni ubwishingizi bukomeye tudashobora kunyagwa n'icyo ari cyo cyose cyo muri iyi si, kuko iby'isi birasaza, ariko kumenywa n'Imana yacu ni iby'agaciro kazahoraho iteka ryose. Kandi icyo kimenyetso abagihabwa bagikesha ko bizera ukuri kw'ijambo ry'Imana batarigabanyije na gato. Ntabwo bemera umugabane umwe wa Bibiliya ko ari ukuri ngo bahakane undi, ahubwo bizera kandi bagakurikiza ibyo abahanuzi bavuze, n'iby'intumwa zigishije, n'ibyo Yesu Kristo ubwe yahamije ari ku isi. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 2 umurongo wa 19 n'uwa 20 yanditse agira ati: nuko ntimukiri abashyitsi n'abasuhuke, ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera, ndetse muri abo mu nzu y'Imana, kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka. Abantu benshi muri iki gihe bagiye basobanura buri kintu cyose cyadutse badasanzwe babona nk'ikimenyetso cy'inyamaswa cyahanuwe mu gitabo cy'ibyahishuriwe intumwa Yohana. Bityo rero birirwa bagenzura buri kantu gashya kose, icyo babonye badasobanukiwe neza cyose bakacyita ikimenyetso cy'inyamaswa, kandi bakakirinda kugeza n'ubwo byabageza mu kaga ko kuryozwa kunyuranya n'amategeko agenga imibereho myiza y'abaturage, atagira aho ahuriye n'iyobokamana namba. Ariko dusoma mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cya 13 ku murongo wa 8 aya magambo ngo: abari mu isi bose bazayiramya iyo nyamaswa, abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo nkumenyeshe ko nje nawe tudashobora kwirinda gushyirwaho ikimenyetso, keretse gusa twemeye tugashyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Ikintu kimwe rukumbi kizaturinda kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa ni ukwemera tugashyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana ni umurimo w'Imana ubwayo. Icyo ubwoko bw'Imana busabwa ni ukwitegura, ni ukwizera guhamye gushinzwe ku rufatiro rukomeye, ni uguhora dushaka kwiyandikisha muri icyo gitabo. Mu gitabo cya Ellen White cyitwa Imibereho n'inyigisho za Gikristo, ku rupapuro rw'191 paragrafe ya mbere yanditse aya magambo agira ati: abagenda bicishije bugufi imbere y'Imana kandi bakejesha imibereho yabo kumvira ukuri. Ndasubiramo: abagenda bicishije bugufi imbere y'Imana, batikakaza, batibona, batirarira, kandi bakejesha imibereho yabo kumvira ukuri. Ntabwo ari ukuyejesha amagambo aryohereye nk'ubuki, ahubwo bumvira ukuri. Abo bahabwa ishusho y'ijuru kandi baba biteguye gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rwabo. Imana ishimwe. Ubu nicyo gihe cyo kwitegura gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana bigishoboka. Nje nawe turararikirwa kwitegura. Twitegura dute? Tuzitegura dute kugira ngo igihe kitazaducikana? Iki nicyo gihe cyo kwitegura gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana ni umurimo w'Imana, ariko abana b'Imana icyo turarikirwa ni ukwitegura kucyakira. Twitegura kucyakira dute? Ingingo ya 3 y'iki cyigisho iraduha igisubizo. Iravuga iti: uvuga izina ry'Uwiteka wese ave mu bidatunganye. Reka twibukiranye. Ingingo ya mbere twatangiye itubwira ko urufatiro rukomeye rugihagaze. Ingingo ya 2 dushoje itubwira yuko ikimenyetso cy'Imana izashyira ku bwoko bwayo, cyangwa ishyira ku bwoko bwayo
cyanditswe ngo Uwiteka azabe, kandi tubonye ko kumenywa n'Uwiteka ni ukurindwa nawe, ni ukumugiraho ubwishingizi. Ingingo ya gatatu rero itwereka kandi twigisha uko dukwiriye kwitegura gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana, iravuga ngo uvuga izina ry'Uwiteka wese ave mu bidatunganye. Kuva mu bidatunganye. Uvuga izina ry'Uwiteka wese ave mu bidatunganye. Ikimenyetso cy'Imana yacu tigishobora gushyirwa ku mugabo cyangwa umugore utejejwe. Nta kintu Imana ishobora guhamisha ikimenyetso cyayo keretse abagaragaje kwitanga no kwiyegurira burundu gukurikiza amahame agenga ingoma y'Imana. Kuva mu bidatunganye bisobanura kwitandukanya n'ikibi n'igisa nacyo cyose. Amagambo yandikiwe Abaheburayo mu gice cya 6 umurongo wa 1 haravuga ngo nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo, tukigira imbere ngo tugeraho dutunganirizwa rwose, twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana. Nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo, tukigira imbere ngo tugeraho dutunganirizwa rwose, twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana. Kuva mu bidatunganye ariko kwihana imirimo ya kamere, imirimo ipfuye, ni ukubaka ku rufatiro nyakuri, ni ukwitegura gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Inshinga kuva yakoreshejwe muri iyi nteruro itondaguwe mu ndagihe y'igikomeza, cyangwa se mu zindi ndimi present continuous tense. Isobanuye kwitandukanya cyangwa gukurwa hagati mu kintu ugashyirwa ku ruhande aho utazongera guhura nacyo. Mu yandi magambo, iyi nteruro yasomwa ngo uvuga izina ry'Uwiteka wese ahore ava, ahore ava. Indagihe y'igikomeza present continuous tense, ahore ava mu bidatunganye, ahore atandukana n'ibidatunganye. Guhora uva mu bidatunganye ku mwizera nyakuri ni igikorwa gikomeza, ni igikorwa kidasubira inyuma, ni igikorwa kitarangira igihe cyose Kristo akitubereye umuhuza mu buturo bwera bwo mu ijuru. None ni igihe cyo kwitegura. Ellen White yanditse muri cya gitabo Imibereho n'inyigisho za Gikristo ku rupapuro rw'191 paragrafu ya 2 aya magambo: ikimenyetso cy'Imana ntikizigera gishyirwa mu ruhanga rw'abagabo n'abagore batejejwe. Tishyashyirwa ku bagabo n'abagore bahora bararikiye ibikomeye, bakunda iby'isi aho gukunda iby'ijuru. Abantu bagira ururimi ruvuga ibigoramye, bafite n'imitima iryarya. Ahubwo abashyirwaho ikimenyetso cy'Imana bose bagomba kubaho badafite ikizinga. Bene abo baba biteguye gutaha ijuru. Isomo ryacu rikomeye twasomye mu rwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 2 ku murongo wa 19, ndarisubiramo: nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditsweho ikimenyetso ngo Uwiteka azabe, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka akomeze ave mu bidatunganye ategereje ko Kristo agaruka. Kuva mu bidatunganye bisobanura guhora twihana, guhora tugaruka imbere y'Imana. Muje w'Imana Ellen White yanditse mu gitabo cyo kugana Yesu amagambo avuga ngo igihe cyose umunyabyaha asanze Kristo, uko arushaho kumwegera niko arushaho kwibonaho ibibi. Nta na rimwe azigera abona yuko atunganye, kuko umucyo uturuka kuri Kristo umurasira akarushaho kubona n'inenge atari yakimenyeho. Uko turushaho kwegera Kristo niko turushaho gusanga turi babi, niko turushaho gukenera kwezwa nawe. Nanone kandi mu gitabo gitoya cyitwa Umwiteguro w'imvura y'itumba, mu gice cyacu giheruka, hari amagambo avuga ngo mu bitabo byo mu ijuru hari abantu amazina yabo yanditsweyo ko ari abera, nyamara ubwabo bakaba batabyiyiziho ndetse batanibonekeza, nubwo bemerwa n'Imana, ariko bo bahora bumva badashyitse. Pawulo nawe yandikira Abefeso yagize ati mu gice cya 4 nko ku murongo wa 13,
avuga ngo kugeza ubwo twese tuzagera ku rugero rw'igihagararo, kugera ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo, tuzaba tugitunganywa, tuzaba tukibonezwa, gushyirwaho ikimenyetso ni umurimo wa Nyagasani. Ariko twebwe icyo dusabwa ni uguhora twihana, uko ijambo ry'Imana ritumenyesheje ko turi mu nzira idatunganye, uko ijambo ry'Imana ritumenyesheje ko tutari mu kuri, uko ijambo ry'Imana ritweretse intege nke zo mu mico yacu, dukwiriye guhora twihana kugeza ubwo Kristo azavugira rya jambo ngo birarangiye, twaramaze gushyirwaho ikimenyetso cye, maze akongeraho iri jambo ngo ngaho komeza wezwe. Ndagira ngo twibukiranye ko urufatiro rukomeye rw'Imana rugihagaze. Urwo rufatiro ni Kristo Yesu, kandi kumwizera tumwizera ntigukwiriye guhindagurika, gukwiriye guhama, kuko n'urwo rufatiro ruhamye, kandi ko kurindwa n'Imana ari ihame ko Uwiteka arinda ubwoko bwe, ni wabisezeranye. Bityo rero wemera ko ari umwana w'Imana wese akwiriye kwitandukanya n'isi, n'ikibi n'igisa nacyo cyose. Icyo duhamagarirwa, turarebera hamwe ingingo 6 zitubwira icyo duhamagarirwa. Nge namwe bavandimwe, inshuti dusangira ijambo kuri radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro, uyu mugoroba hari icyo duhamagarirwa kugira ngo dukomeze kubaka ku rufatiro rukomeye rw'Imana rugihagaze. Nubwo benshi batembanwa bakaruvaho, ariko ruracyahagaze. Hari icyo dusabwa kugira ngo nge namwe twiringire kandi duhagarare dushikamye mu burinzi bw'Imana, kandi kugira ngo nge namwe dukomeze gusanga umukiza, tumwegere kugira ngo arusheho kutuboneza, arusheho kutweza. Hari ibyo dusabwa. Icya mbere, dusabwa gusenga ubudasiba. Gusenga ubudasiba. Gusenga ubudasiba bitubashisha kuba maso kugira ngo tutagwa mu bishuko cyangwa tukagusha abandi. Turiho mu gihe kibi gishishana. Tuzakizwa gusa no kuba maso no gusenga ubudasiba. Dusengera mu ngo zacu, dusengera aho dukorera, dusengera mu rugendo twaba turimo rwose. Gusenga tibigira inkomyi, gusenga nyakuri ntibigira inkomyi. Dusengera aho duteranira mu gitondo na buri nimugoroba mu ngo zacu, dushima Imana kandi tuyiyambaza. Ababonye uburyo bakaba barakinguriwe insengero, duteranira hamwe ngo turamye Imana. Gusenga kose gukwiriye kuba gutandukanye n'uburyarya. Gusenga si ukuvuga amagambo menshi, ahubwo gusenga kuvugwa aha ngaha gukwiriye komatana no guhesha Imana icyubahiro no kuyiramya, tukitega ko iduha imigisha yayo. Dukwiriye gusenga ubudasiba. Ingingo ya 2, dukwiriye kwiga ijambo ry'Imana. Dukwiriye kwiga ijambo ry'Imana kuko ari ryo ritumenyesha ububi bw'icyaha n'ingaruka zacyo. Kwiga ijambo ry'Imana duciye bugufi dusenga bizadushoboza kumva ibyo ritubwira, ibyo ridusaba, ibyo ritubuza, aho kurishakamo ibyo dukubitisha abandi. Kandi iri jambo nituryiga duciye bugufi dusenga bizadukomereza mu kwizera nyakuri. Kwiga ijambo ry'Imana kuvugwa aha ngaha ntabwo ari ugutondagura amagambo, ibice n'imirongo, ntabwo ari ukubifata mu mutwe gusa, ahubwo ni ukuzirikana izi ngingo. Mbese iri jambo nsomye rirambwira iki? Riransaba iki? Ese hari icyo rinsaba kureka gukora? Ese hari icyo rintegeka gukora? Ese hari icyo rimpishuriye ntari nsanzwe nzi? Mu ijambo ry'Imana dukwiriye gushakamo ubushake bw'Imana. Mu ijambo ry'Imana dukwiriye gushakamo ubumenyi Imana yadushyiriye ahabona ngo butuyobore mu gihe cya none. Icya 3, duhamagarirwa kwizera tudashidikanya ko twababariwe. Duhamagarirwa kwizera tudashidikanya ko twababariwe. Nshuti muvandimwe, dufite umwami n'umukiza, umucunguzi, umuvugizi n'umutambyi wacu mukuru ukorera ahera ho mu ijuru. Aho niho hatambirira ibyaha byose byicujijwe. Kwizera tudashidikanya ko twababariwe gukomezwa n'isano itaryarya tugirana n'Imana yacu. Ntabwo ari ukwiyorobeka, ntabwo ari ukugenda twibombaritse, ntabwo ari ugufatira ibitabo byinshi ku mutima, ntabwo ari ukumenya ubuhanuzi bwinshi. Dukwiriye kumenya ubuhanuzi kugira ngo tumenye uko twifata muri buri gihe. Ariko
kwizera tudashidikanya ko twababariwe biterwa n'uko twegerana n'Imana, tukumva imitima yacu ihabutse, iruhutse, kuko twizera ko amaraso ya Kristo Yesu yatumeneye ku musaraba ari yatwunga n'Imana, kandi ni yatwezaho gukiranirwa kose. Ingingo ya 4, duhamagarirwa kwemera guhinduka buri munsi. Duhamagarirwa kwemera guhinduka buri munsi. Twezwa n'amaraso ya Kristo Yesu iyo twemeye ibyaha byacu bikatubabaza, tukabizinukwa, tukemerera umwuka wera kutubashisha kubicikaho. Gukurira muri Kristo Yesu, gukurikira Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza wacu, ni uguhamagarirwa guhinduka kutarangira kugeza igihe azaba agarutse. Kwemera guhinduka buri munsi ni igikorwa cya buri munsi. Duhindurwa n'amaraso ya Kristo Yesu, ni imbaraga y'umwuka wera twasezeraniwe. Ariko ibyo bidusaba kwakira inshingano yo kwemera ibyaha byacu bikatubabaza, tukabizinukwa kandi tukabicikaho. Nshuti muvandimwe duhuriye ku murongo wa radio Ijwi ry'Ibyiringiro, muri uyu mugoroba ndasaba Imana yo mu ijuru kugira ngo iduhe guhinduka mu mitima yacu buri munsi. Ntabwo dukwiriye guhanga amaso ibyaha by'abandi, ntabwo dukwiriye guhanga amaso kwizera kw'abandi. Nibyo, ntabwo dukwiriye nanone kwitaza abandi ngo dube nka Kayini tuvuga ko nta nshingano dufite kuba ari we wese, ariko kugira inshingano ku bandi, guhamiriza abandi umukiza wacu, tibikuraho ko dufite inshingano mu mibereho yacu bwite, ko duhindurwa, ko twemera guhindurwa n'imbaraga y'Imana. Ingingo ya 5, duhamagarirwa gukurikiza amabwiriza yose y'Imana. Nk'uko nabivuze mu ngingo ya 2 y'icyo dukora iyo twiga ijambo ry'Imana, iya 5 iduhamagarira gukurikiza amabwiriza yose y'Imana. Amategeko y'Imana sayo kutunaniza, ahubwo nayo kutuzanira amahoro n'umunezero. Ijambo ry'Imana ryandikishirijwe kutuyobora mu kuri kose. Dukwiriye kuryumvira mu buryo bushyitse nta kuzuyaza. Ntabwo ijambo ry'Imana rimwe rikwiriye kumvirwa ngo irindi rikerenswe. Nicyo gituma twemera ko ijambo Imana yandikishije ryose, nk'uko Pawulo yandikiye Timoteyo, rigira umumaro wo kudutunganya no kutweza no kuduhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe afite ibimukwiriye byose. Bityo rero tidushobora kugira ibidukwiriye byose mu gihe hari umugabane wa Bibiliya dukerensa. Dukwiriye kwemera ijambo ry'Imana ko ari rizima kandi rishyitse, natwe tugasaba imbaraga y'Imana kugira ngo turisohoze mu bugingo bwacu. Ingingo ya 6 ari nayo iheruka, iduhamagarira kwiringira amasezerano yose y'Imana. Kwiringira amasezerano yose y'Imana. Amasezerano y'Imana ntakuka, n'ay'ukuri, ntahera, kandi n'ayacu natwe. Ntabwo ari muri Bibiliya ngo abaraya babayeho kera gusa, ahubwo yanditswe mu byanditswe byera kugira ngo natwe nitwizera tumenye kandi twiringire ko ari ayacu natwe. Aya masezerano yose yuzurira muri Kristo Yesu, we rufatiro rukomeye ruhoraho iteka ryose. Igihe ari ku musaraba yagaragaje ko icyo Imana yasezeraniye umuntu ko cyuzuriye mu rupfu rwa Kristo Yesu no kuzuka kwe. Nta sezerano na rimwe rirenze kongera guhuza umunyabyaha n'ijuru. Kristo yabidukoreye ubwo yemeraga kubambwa ku musaraba, nguko yari yarabisezeraniye abigishwa be mu butumwa bwe bwiza bwanditswe na Yohana mu gice cya 12 murongo wa 32 agira ati, kandi nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Iri jambo ntabwo rivuga kubambwa ko gusa, ahubwo ririmo n'iyi ngingo ko igihe Kristo yamanikwaga ku musaraba yarashohoje amasezerano y'Imana yose. Dutegereje rimwe kandi naryo duhabwa nuko twizera ko ari twe yabambiwe ku musaraba. Dutegereje yuko agaruka, ari hafi kugaruka. Tumwizere, tumwitegure, kuko yasize atanze isezerano ngo nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo. Bavandimwe, nshuti zanjye muteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro muri uyu mugoroba, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Nubwo ibintu byose bigenda bita gahunda, nubwo abantu bamwe bagenda barekura bakava mu kwizera, nubwo abantu bamwe badukana inyigisho ziyobya nk'uko Humenayo na Fileto babigenje, bakaba bashobora no kubika kwizera kwa bamwe, nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana yacu ruracyahagaze. Rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe,
kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Imana yo mu ijuru idutunganye, kandi kubwo kwizera kwacu Imana yiteguye kudushyiraho ikimenyetso cyayo nk'abana bayo. Kandi mu gihe dutegereje ko Kristo agaruka, twitegure, twizere, twakire impano y'Imana iduhindura abana bayo by'ukuri mu izina rya Yesu. Dusenga Imana. Mwami Imana ishobora byose kandi dukunda urukundo ruheranije, turagushimira ko wandikishije ijambo ryawe ryo kutuyobora mu kuri kose mu gihe cyose. Dufashe ku bwa Mwuka Wera, udushoboze kuryumvira no gushikama mu kuri guhesha ubugingo. Ubashishe buri mwana wawe wese uteze amatwi radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro gusobanukirwa ijambo ryawe no kubaka ibyiringiro bye kuri Kristo Yesu, wari urufatiro rukomeye rwo kwizera ruhoraho iteka ryose. Udushoboze twese gushikama mu gihe cy'umugaru ukomeye, kuko wadusezeraniye gutsinda. Tubisabye twizeye mu izina rya Kristo Yesu, umwami n'umukiza wacu. Amen.